Rero izi nshuro esheshatu zitwereka ni intambwe ari intambwe igana imbere ari intambwe y'impindura yo isaba guhindura ari ni intambwe yo gusubira inyuma nubwo wenda atari nyinshi cyane umuntu yavuga ko mu myaka itandatu ishize buri mwaka tuba tuzi uko duhagaze tuba tuzi intambwe twateye ariko n'ikindi gikomeye iki gipimo gitanga tuba tuzi nibyo dukwiriye kunoza kurushaho uvuze ko hari inama mugenda mutanga kandi niyo mugiye gusohora ikindi kigirano cyangwa mugiye gukora ubundi bushakashatsi murongera mukagerageza kwegera za nzego ufashe nk'urugero ku bijyanye n'ibikorwa bifasha umuturage mu iterambere ubona ko umwaka ku wundi amanota agenda amanuka ugereranije nuko uhereye ku cyegeranyo cya mbere kugera kuri iyi nshuro ya gatandatu ubona ko bagiye bagisubira inyuma uretse ko wenda hari igihe cyazamutseho gatoya ariko nabwo ntabwo kigeze kirenga 70%. Ibi ngibi twavuga ko izi nzego zibishinzwe zaba za gahunda za VUP zaba ubudehe n'ibindi ikibazo kiri hehe ntabwo bakurikira za nama mubaha murakoze cyane inama zirakurikizwa hamwe na hamwe ariko ngira ngo nsobanure igituma iki cyegeranyo ku birebana n'imibereho myiza y'abaturage igituma kigaragara uko kigaragara uyu munsi hari ibintu twashyize mu gipimo n'ubundi byari bisanzwe bikwiriye kuba bipimwa kuko ubu turimo gushyira mu bikorwa gahunda ya leta y'imyaka 7 ni byiza ko tunoza ibipimo ngo bigende bigaragaza ibyashyizwe imbere urumva rero mu by'ukuri usesenguye iyi nkingi si uko ibikorwa byinshi bitahinduye ubuzima bw'abantu iyi niyo nkingi nanone nubwo wenda tutabivuga muri RGS igaragaza ko dufite miliyoni irenga y'abanyarwanda yavuye mu bukene mu nzira z'iterambere za nzira zo guhindura imibereho myiza y'ubuzima nanone iyo ugiye mu bindi bipimo usanga zagira inka zaragize ingaruka ariko ibipimo nsobanuye kuri iki nibyo bituma hari iyo sura nyine dusa nk'aho dukeka ko yasubiye inyuma cyane iminsi yose hari ikindi cy'urwego rwa serivisi ibipimo mufatiraho mu rwego rwa serivisi nicyo kibazo cyangwa by'umwihariko muri iki cyegeranyo cyanyu mwerekana serivisi zigenerwa abaturage ndetse no mu rwego rw'ubukungu ko ariho habaye intege nkeya cyane ikibazo ahangaha izingiro ry'ibibazo bituma ikomeza kudindira n'iki inkingi y'imitangire ya serivisi iri ku gipimo cya 70 ntabwo ijya munsi ya 70 ariko ntiragera no kuri 80 icyo nshaka kuvuga ni uko uyu munsi kuri iyo shusho rusange turi kuri 71 nk'imbumbe y'igihugu umwaka ushize twari kuri 69 muri kiriya gipimo cyo ndimo kuvuga kindi cya CRC ariko ngira ngo nsobanure ibipimo uko abanyarwanda bashima ntago bireshya kuri byose ngira ngo mwabibonye kubera uruhare rw'inzego z'umutekano inkingi y'imiyoborere imeze neza n'ubutabera kimwe mu bikomeye ni uko mu by'ukuri ntiturakora ibyo dukwiriye gukora byose gutanga serivisi ubundi bikwiriye kuba umuco iyo upima ikintu kitaraba umuco habamo guhuzagurika ntabwo guhuzagurika ari uko ibipimo ahubwo ni uko abatanga serivisi bitaraba umuco ni naho bitandukanira iyo turebye muri iki gipimo twasohoye uyu munsi tukareba no muri kiriya gipimo cy'uburyo abaturage babona imitangire ya serivisi inzego z'umutekano ziri hejuru kandi imyaka 6 ishize tumaze dusuzuma n'ubundi ziri kuri icyo gipimo zihora ari iza mbere biravuga iki rero biravuga ko babigize umuco kubera ko imyifatire yabo n'imigirire yabo isa kandi ihora igana mu mwanya umwe icyo ni cyo twese dukwiriye gukora aho dukorera